Muraho neza abakunzi banjye, mumeze mute? Amahoro y'Imana abane namwe. Ni umwana wanyu Louange. Uyu munsi nje kubabwira ko nagize isabukuru y'imyaka 11. Mumfashe dushimire Imana ndetse n'ababyeyi banyibarutse, kandi dukomeza kwishimira imyaka 5 maze mu buhanzi, mbakorera indirimbo z'abana ndetse n'izindi zitandukanye. Uwashaka kunyohereza impano cyangwa kunshyigikira yanyuza kuri 0782897385, ibaruyeho Ariane. Kandi mukomeza kunsabira mu wa gatandatu, ntabwo biba byoroshye, ariko hamwe n'Imana ndetse no gukora cyane nzatsinda. Reka nsoze mbiseguraho yuko indirimbo yanjye nshyashya itarasohoka kubera ko amashusho yayo atarasohoka, ariko nisohoka tuzabibabwira. Bye, ndabakunda cyane.